Simuwe. Mucho. Umucunguzi. Nakiji inyuma. Umukobwa nimero 10 aragucika. We atagucika. Nige. Nige atagucika. Mwana kinu uyu mukobwa. Kandi utamutinya nta kibazo cye. Ibyo. Ibyo. Iramucitse. Yo. Mu mugongo sha. Ni yanyu, ni yanyu. Ni yanyu humura. Yego. Karakana kawuteye. We mumwataka sha, mwegere, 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 mwaka umupira tabacika. Imbere, imbere. We mumwegere sha, mumwatake. Imbere, imbere, imbere. Ego. Okay. Ego. Mukomeze, komeze, komeze, komeze. Mwese murajyamo. Mwese murajyamo. Muzawukurikirana neza nicyo. We mufatireho, mufatireho. Mufatireho, mufatireho. Bagiye bari. Urangije bajyanye. Bari kukibura nazo. Bagiye kwaka ababegeze. Naringize. Aka ndi gitsinze. Kazuru. Amahome y'izina ryabo. Imbere nayo baratangiye kubereka. Ndafatisha fata video ntazabura muri uyu mukino. Mumwatake. Okay. Ntacyo gatari ku ruhande. Wewe nije na utere aya. Yes, mudugu bitese. Bamari. Mace tuyiriho. Nabonye muri mu gikorwa rwose. Ibintu biri gucamo. Biri kwemera. Mama kino gice nabo biminjiyemo agafuda. Bano kino gice cya kabiri. Yabona yiminjiyemo agafu. Ariko imuna kubanjije ibintu byawe yagushoje na. Biba bigoye. Aga mahirwe akunda kubaho. We komeza sha ego komeza. Kano kana nako kona katoroya. Akangaka. Nako koroya ya nagahungu basizemo. Ubwana bwose buri gukubita ni utafite umupira. Wowe ragiye. Bari kugendesha imigongo. Beyonce igitego cyawe ushaka nawe utahana. Wowe utsindiye ibitego mvemo. Uri umukinnyi bafite kaminuza. Karakara kayigaruje manyeri. Hano hari utwana. Mwataka sha batake yego. Ntabwo yaca atese ari ahantu hose. Tumushime yaragisize. Tumushime nawe none yarakoze agashya. Niba mushyira ari inyuma arabimarira amahoro. Ikeka bitsinze. Mwatake sha mwatake. Kirabuteye kiriya gikobwa. Shimwe sasa agiye kugisubiza. Hari ahantu aratsindisha igitego pe. Tumushime se hari ahari kuwutera ariko ukabona awuteye. Tumushime bari gukina rwose bagerageje. Bacengere hejuru Kawufunzera. Yewe. Awuteye bitewe n'uko yari ari kubibona. Ako nyine kubera ko nyezamu yari yagize ngo ni uwaba ufashe yerekeza mu izamu cyari guhita kijya. Rega imihindukire y'abakobwa ntabwo bari sawa. Igitego. Byose. Kimwe tumushima gitsinze ni ntoza. Kimwe ni Kazungu. Ni Kazungu gitsinze cya kindi. Kanye gufotora igitego hari. Kanye gufotora igitego hari. Yiyambaza Janine. Oya namwiyambaje se ntabwo ari umukinnyi. Yaje na mbere ibindi byose wabiriye uri. Uza ahantu ari mu mahugurwa ko kuvayo kugera hano ari 7000 kujya n'ugaruka. Ariko iyo umutegera ugatsindwa ntari kubabara. Arumva rero ntabwo wamutegera buri munsi. Ukuramo na rushenyi. Buri munsi se wamutegera. Ujye uhora umutegera rushenyi niyo yaradana. Oya igihe kigeze ni. Oya kubera ariko kuvuga iby'abakobwa. Kuba utwe tukuri inyuma. Tumuri inyuma. N'abandi inyuma, n'abandi inyuma. Igitego kiri. Fotora igitego gifotora. Azagwa kuri vare batazavuga ntabwo. Kuri vare cyane. Kambakurure migize hano. Ni we wanjye kabisa. Negire hano ha. Nawazi ibintu di. Hariya wayibonye. Ntakigiye cyane Oya kandi koroneri haravamo igitego mu humura. Yari yagiye gutabara. Adatabara sase mu kita gutera karaka. Ana wagiteretse mwa guhasenye zawe zuba. Yo! Nta kijyemo? Kivuyemo mwa. Harahabuze Kazungu hari inyuma. Hariya. Harari nk'ubusenyera. Ubundi mbere tugikina kufura ya Rena, kufura ya Janine, kufura ya Wihirwe, ya Nuza yaragena. Twamenyaga ko ari ibitego. Hanyuma musoje gukina mutagikina ubu ngubu. Ubu tutagikina rero. Naho wamuha penalty yarigeze ivanze. Na penalty gukina rushenyi, batugiye muri penalty yitera hanze. Cyangwa n'inshuti poto. Mubangamire mufate n'abandi batatu. Kuba ikibare. Yahaye. Reba mbere. Yawa! Yego! Yego! Nimwe banjye! Uyu mukino muzakurikirana kuri televiziyo. Oya urebe neza kuri bare mu kanya bikurikirana. Ara nta muntu uri. Ubu gahunda igiye gukurikiraho ni ukubirenza. Imyotso n'ubundi mukino. Mfite amakuru. Ndi kuri vare ngewe. Nuko uzajya umufata tugasubiza inyuma. Halo. Ukabona bari bameze bateguye ariko urira. We mwatake sha mwatake mwatake ariko mubatake nimubatinye yego munazo ataka mwatake kubita igishoti fata we fata Sania mutenge yego imbere kada imbere Sania guruka ndi mu myitozo. Kanze mbahe ngaho murebe kamfate kuri vare hariya hatazagira umuntu niyo bakishyura bakishyuramo kimwe pe iminota isigaye ni mike. Yawukoze. Turacyari muri kimwe cya kabiri cy'ikibuga. Nta kigenda. Yiruka mu kibuga kwambara ikeza Wewe umwateze. Yego. Gufata umupira n'uwabaga barawufata. Ahita kugira ufate umupira ahera i Muhanga ntabwo baraduha gahunda. Uri kuwukontoro siko byari bitanu ibitego dushaka nk'uko bitari kuza. Agiye inyuma. Oya bazanacunge neza amenya atari abakobwa barabakunda. Narigiye bambika amapantaro. Debora we hepfo kwa nta wagira ngo Yego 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 yego. Ni yawe ni yanyu sone. Wayigira ruguru mu izamu. Umukobwa mmoja mfite uriya we ubwo. Uriya ufite ibisuko uri kubona ari inzobe cyane. Uriya wuriye ni gare sha. Mujye imbere, mujye imbere, mujye imbere. Oya, mujye imbere, mujye imbere. Nyine bajye imbere, mwigire, mwigire. Noneho arayifashe pe. Reba abakobwa, aba ni abakobwa cyangwa ni abagabo, bameze nk'abahungu. Ariko abantu nimba ari uko barusha baracyafite amagara. Bamaze kunanirwa bose. Iminota ubwo yarangiye. Uriya si ufite.